reka nanjye ngusoza udukurikiye ni byagaciro gakomeye cyane kugarutse kwa natwe umwanya w'uyu nguyu ndagushimiye wowe udukurikiye kuri iki kiganiro turi mu kiganiro cy'ubuzima turi muri Relax Life Center ishimiye ko mwaduhaye ikaze murakoze cyane yego ni karibu ni ikaze mu kigo Relax Life Center dore ko twakira abantu bose baje batugana yego twifuza no kubasobanurira bimwe mu byo dukora ibibazo baba bafite ni karibu yego ngo nanjye ntago naje kwivuza ariko naje kubariza abandi yego uri umusangwa kandi ni byiza cyane burya iyo hari ahantu umuntu adashobora kwigerera ariko akabona uhamugerera kabashe no kumubariza yarafitemo nk'ikibazo biba byiza cyane mugabo uyu munsi tugiye kuganira ku burwayi bw'imitsi nabonye abantu benshi bakomeze kugenda babyibazaho ubundi uburwayi bw'imitsi ni uburwayi bumeze bute ni uburwayi buteye bute bufata bute murakoze cyane uburwayi bw'imitsi ni uburwayi bufata imitsi y'umuntu bufata mu migenderano y'amaraso dore ko imitsi ari tuyigereranya nk'imigozi cyangwa se insinga zihuza umubiri wacu icyo twita izi nyama zisanzwe ndetse n'ibindi bice byose by'umubiri niwa kugira ngo umubiri wacu ukore ugire icyo wifasha nuko ya mitsi ibirimo gukora niwa ngo ni inzira amaraso yacu anyuramo izo nzira z'imitsi rero ariyo twita imitsi ari naho ayo maraso yacu anyura nibyo tujya mu kinyarwanda twita imitsi iyo mitsi rero mu zindi ndimi z'amahanga arizo twita nerves nizo zituma habaho kwirema nizo zituma habaho gukura k'umuntu nizo bituma habaho kubaho uhina ugakora siporo ugakora buri kimwe cyose ugakora muvoma nuko iyo mitsi yacu ibimeze neza nuko ya mitsi yacu iba yamaje gutambutsa yamaraso ari nayo adutunga ari nayo atunga umubiri wacu mbese ni ngo ni inzira ni transport ngo ni inzira ikuza umubiri wacu mu bintu byose navuga ni urugero iyo ugiye gusobanura imitsi ifite amoko menshi hari imitsi ijyana amaraso hari n'imitsi ijyana communication iyo tuvuga communication ni ihuza nzira abantu bashobora kutabyumva neza ni imitsi ihuza ibyiyumviro byacu by'umubiri n'ubwonko mu buryo bwo gutuma niba ukoze kwino uhita ubyumva ku kanya bitabanje byanyura ahandi hantu ubwo urukumva rero aho ibyo turibuze gusobanura uyu munsi rero ni imitsi itwara amaraso tuzagira indi pariti ya kabiri yo gusobanura noneho ya mitsi ihuza ariyo iyo twita manerisiyatike izo ngizo arizo zitwara ibyiyumviro by'umubiri communication kwa kundi niba ngukozeho ugahita wiyumva niba ari usitaye ugahita ubabara iyo mitsi nayo tuzagira ubwoko n'ubundi bwoko bw'imitsi tuzagira igihe cyo kugira ngo tuzavuga ku indi pariti ese ubu burwayi bushobora gufata n'abantu bakiri bato cyangwa ni uburwayi bw'abantu bakuze gusa uburwayi bw'imitsi bubamo ibyiciro bigeze muri bitanu yego ibyo byiciro ko ari bitanu rero uyu munsi turagerageza gusobanura ibyiciro bitatu ibindi tuzagenda tubyinjiramo uko bizagenda turushaho kugenda gute abantu bakomeza kugenda basobanukirwa ibyo byiciro by'uko ari bitatu rero turi buze kubivugaho warumbajije uvuga uti ese n'abantu batoya bashobora kurwara imitsi bitewe n'aho isi irimo kutujyana bitewe n'icyerekezo isi turimo kujyamo bitewe n'uko umubiri imibiri yacu nk'amajenerasiyo itagishobora kurwana nk'uko navuga iy'abakurambere yacu yari imeze birashoboka yuko dusigaye tubona n'abana batoya barwaye bafite ibibazo by'amaparalize dusigaye tubona n'abana batoya wumva umukumva umwana w'imyaka nk'icumi cumi n'itanu arimo guta ku mugongo yego ibyo byose ugasanga ni ya mitsi itagihuza neza itagikora neza ibyo byose rero birashoboka icya mbere bishobora guturuka kuri ya mirire yacu ikennye iyo mvuga imirire ikennye hano ni ibintu tubonamo ibintu byinshi hari umuntu ukubwira ati umwana wanjye anywa amata namureze neza kumbe ibyo wamuhaye ni ibimwica ni ibituma ya mitsi itangira kwiburuka ikiri mitoya niyo mpamvu ujya kure ugasanga uyu munsi rero no muri ba bana batoya no muri rwa rubyiruko dufite uyu munsi tufitemo abantu bafite bya bibazo by'imitsi kubera yako yakomunika yahuza nzira ntirigishoboka
ugasanga umuntu bitewe n'imikurire n'urugero abantu badukurikiranye nemera yuko mu myaka iri ishize abantu benshi bagendeshaga amaguru kandi kugendesha amaguru ni muri siporo ya mbere ibaho kubera ko bituma ubwonko bukora neza kandi kugira ngo imitsi yacu itarwara nuko hagomba kuba hariho communication ihuza ubwonko n'umutima n'ibihaha kuburyo iyo communication ibirimo gukora mu buryo buri direct hari igihe ujya kure ugasanga rero hakora igice kimwe ugasanga communication yo ku bwonko n'umutima igenda gakeya hakaza gutuma hakorwa umwijima wacu utangira gukora bya bintu byinshi cyangwa wajye kure ugasanga uyu munsi wa none nabankurugero ugasanga umuntu w'umwana ukiri muto yahura n'umutwe ukabije kandi icyo kintu kiri mu bimenyetso bya mbere bigaragara yuko iryahuza nzira ya maraso yacu adashobora gutembera ngo abashe kugira kuri ibyo bice runaka ni niyo mpamvu rero kujya kure ugasanga umwana ukiri mutoya w'imyaka 20 ari gupima ibiro 80 bivuze iki byanze bikunze ya mitsi yacu ya mitsi ntigishobora gukora narimbabwiye nti hari ihuza nzira riva ku bwonko rijya hehe rijya ku mutima ugasanga ya ogusijene twakagombye kuba dufata bitewe n'ibyo twirirwamo uyu munsi wa none twirirwa kuri social media kandi niba ari ikintu kishobora kubloka imitsi yacu ugasanga umuntu yatangiye kumugara akiri mutoya n'izi mbuga nkoranyambaga twirirwaho yego n'aya mateleviziyo umwana yirirwa kuvana mu gitondo yicaye kugira nimugoro ugasanga nta kindi kintu yakoze ari kuki ari kuri televiziyo uriya mwana ari gukoresha igice kimwe cy'ubwonko hari ikindi kitari gukora nuko hari ikindi kintu kitari mukora ibyo ngibyo nabyo bikaza kumubera imbogamizi yuko uko agenda akura mu myaka iri imbere ujya kure ugasanga imyaka 5 10 20 agize imyaka 25 yaramaze gufatwa icyo kibazo cy'imitsi ikindi kigero ubundi twituzi ko mu buzima busanzwe twituzi ko imitsi irwarwa n'abasaza cyangwa se abantu bageze mu zabukuru abantu bari hejuru y'imyaka 45 kuzamura ubu ngubu usanga wenda 60% aribo biba izo ubwo burwayi bwiganjemo kubera yuko kiriya gihe umubiri w'umuntu ubora amaze gutangira gute uba utangiye gucika imbaraga ubu watangiye gucika intege none byakubitiraho n'imibereho y'ikigeneho turimo kwinjiramo ugasanga none n'ubundi burwayi ubundi bwagiye bushamukiraho ya mitsi yacu ibashije kunanirwa niyo mpamvu usanga mu bantu batoya usanga ari za pourcentage nkeya cyane cyane mu bantu baba mu mijyi ugasanga ni we wenda mu bantu mu rubyiruko nimwe yiganjemo cyane ariko ugasanga nta usanga bitarengeje 20% ariko usanga handi muri bari abantu bafite imyaka hagati ya 45 kuzamura imitsi yaramaje gutangira kumugara cyane bitewe n'iki no gucika intege kw'imbaraga z'umubiri yego ese ubundi uburwayi buterwa n'iki ubu burwayi kenshi rero buterwa n'ibintu byinshi binyuranye icya mbere nk'uko nejuru nimaze kubivuga biterwa n'imirire imirire hari ukubwira ati ngewe ngerageza kurya neza bishoboka ariko wajya kure ugasanga ibyo wariye mu by'ukuri n'ubundi ntiwabikoresheje wanyoye amata wariye ibintu birimo amasukari menshi ubundi ni ibintu bitatu ibintu bifite ibinure byinshi n'ibinyamasukari ibyo bintu nibyo bituma imitsi yacu idakora neza hari aho ujya kure ugasanga ukibaza se mbese iyi mitsi ko njyewe nkora siporo ugasanga umuntu akakubwira ati njye nkora siporo nta kibazo ndi umusiporutifu njyewe nta kindi kibazo ndicara nkora muri biro ariko ngerageza kwirinda ariko imitsi igakomeza ikandya ni ukuvuga ngo mu mikorere y'imitsi twebwe twibwira yuko iyo wakoze siporo ari bwo imitsi uba wayikoresheje neza oya icyo ni ikintu kibikitigiye ni ibintu bibiri bitandukanye gukora siporo ntibivuze kutarwara imitsi
naguhana urugero niyo umukinyi amaze kwirukanka mu kibuga uri amukinyi yarangiza bagita mukore iki massage hey. Bakamukorera ibintu bishobora bituma ya mitsi yongera gusubira iki gusubira n'ubuzima yuko gukora sport nu gutoneka ya zanyama zanyama zigizwe n'iki na ya mitsi ari niyo mpamvu mukeneye bakubwira ngo iyo ukoze sport nyinshi ngo ukayirekera ngo n'ubundi ujya kuroga asanga n'ubundi ya mitsi yageze gute warwaye ya mitsi bivuze iki rero inama ya mbere si sport ahubwo inama ya mbere no kugana muganga akabanza yareba imiterere y'umubiri wawe imiterere y'amaraso anyura muri ya mitsi dore ko muri no minsi 90% ujya kuroga asanga imitsi yamaze kuziba bitewe n'ibinyunyuramo imitsi n'iki na matiyo twayigiranyije nka matiyo atwara amazi ariko ari ya mazi anyura muri ya matiyo mbese ameza ate akozwe mu ki dutanze n'urugero rworoshye iwa mu rugo ntufite robine yego uzayifungure mu imbere ukozemo igiti yeah. Hazavamo iki ibintu meze nk'umugezi hazavamo ibintu bimeze nk'umugezi ari na ufungura ugasanga hari mu ruteranyirizo rw'ari amatiyo ugasanga hamaze kuzamo ikintu kimeze nk'urubobi cyangwa se ibindi bintu utazi ngo bimeze bite yego n'imitsi yacu rero nokuteye ni nayo mpamvu niyo ugiye kutangira kuribwa imitsi itangirira hagati y'umugingo ugasanga umuntu yatangiye aribwa amavi aribwa mu matako aribwa mu mugongo aribwa mu bujana urukumva aribwa mu bitugu kubera ko aho hari zopuwe niho nizo nzingiro z'iki za yamitsi bivuze iki rero mu gihe cyose utaragana muganga ngo manze usobanukirwe mbese amaraso yanjye afite isukari nyinshi ese amaraso yanjye afite umunyu mwinshi ese amaraso yanjye ni ubuhe bwoko wowe ukajya gukora siporo kubera yuko unyine ushaka gukora siporo byanze bikunze bizarangira bigenze bite ya mitsi uyirwaye ni nayo mpamvu ikintu cya mbere tuba ni ukutugana ni ukugana muganga ukamanza wasobanukirwa ese imikorere y'imitsi yanjye uko nukanya imizi ite ese aho ubuhe bwoko bwa siporo nakora atari kuba ngo ngiye kwiruka nkikoremo n'uwiruka ahubwo bikamurwaza iki akaba arimo kwihura ukagana muganga akakubwira akagutegeka indyo inyongera mirire yego akurikije ubwoko bw'amaraso yawe kugira ngo bya bibazo byose wakagombye kugira uzabyirinde mu minsi iri imbere iko tugira ikibazo yuko umuntu aza kukugana akakugana we yaramaze kugira gute kurwara yaramaze kurwara kandi uburwayi bw'imitsi muri kino gihe navuga ngo 90% by'abantu bari hejuru y'imyaka 45 bose baba bataka umugongo baba bataka ibitugu baba bataka umutwe baba bataka amaguru iyo mvuga amaguru ni guhera mu hano munsi y'ikibuno kumanura aho hantu hose usanga hababaza kubera iki bakoresheje umubiri cyane sibyo ariko ntibibuka kuzana ibisimbura bya bindi bintu barimo gukoresha ibyo bibisimbura ni nta bindi rero nizanyongeramirire sibyo ni kwa kuntu uzagana muganga agatangira akavuga ati iki ngiki kireke koresha iki ngiki harimo numva atangiye kugira ikindi kibazo agahita yirukanka akajya gufata ibinini by'ama vitamine tubone ni ama vitamine runaka arimo kubura n'ibi ariko atabigiriyeho inama nande na muganga ugasanga ahubwo yiteje ikindi kibazo ese kugira ngo iriya mitsi itangire kurwara bisaba iki ni ikihe kintu kiba cyabuze mu mubiri ni ukuvuga ngo muri cya gihe utakoreshaga wa mubiri umubiri wacu ukozwe mu buryo bwa network navuga ngo ni insinga uru rutsinga rero iyo rumwe rugize ikibazo rutuma urundi rurwegereye narwo rugatanga andi makuru ahandi hantu ku buryo ujya kuraho ugasanga ntabwo bikiri imitsi gusa byakoze ku mwijima bikora ku mpyiko bikora ku rwagashya urukumva wajya kuraho ugasanga byamaze gukora ku mutima bikora ku bwonko izanzira zose zamaze kugira gite zamaze kugiraho ikibazo wowe ukajya kwivuza imitsi kandi hari izindi nzira zamaze kugira gute kuburokwa kugira ngo ya mitsi yacu ikomeze yicume imitsi yicume niyo mpamvu rero
icyo tubashishikariza icyambere nuko wowe ubwawe ubanza ukajya kwa muganga mbere yuko ibindi byose bigira gute ubikora ubanzuga ni muganga muganga aze kugusobanurira akurikije iki akurikije ibyo yabonye biri mu mubiri wawe yego ikibazo warumbajije rero birasaba kugira ngo ubu burwayi ni uburwayi ngeneye mera yuko bukira sibyo ni uburwayi bukira ahubwo ibibutera ibitera ya mitsi kurwara ntabwo ari ikintu kimwe ntabwo ari uburwayi bumwe ni nayo mpamvu uyu munsi wanone ujya kwa muganga ugaca muri marayo ugaca he bakakubwira ngo imitsi yawe ni mizima imitsi yagizweho n'ingaruka n'ibyanyuzemo nindi mu kukubwira ushobora kugira isukari nyinshi ukabugira imyunyu ngugu myinshi iri y'umurengera ibyo byose imitsi ni kibuga kiba kigomba kunyurwamo n'iki n'ibyo bintu byose nicyo kintu iyo mitsi niyo transport yabyo bisaba kugira ngo rero ugire ute ubanzugane muganga abanze amanze I'm making sure ikitera ya mitsi yawe yego muganga nibihe bimenyetso biranga rero umuntu ufite uburwayi urakoze cyane ibimenyetso biranga umuntu ufite uburwayi bw'imitsi rero ni byinshi icyambere nkuko no mu hejuru nabikomojeho cyane icyambere cyabanza kereka nayo ko wa muntu yabanje atangiye kwatakwa na bwa burwayi hari ukuba wenda wunamye ukagira agasereri wasutama nabwo ukagira isereri wahaguruka ukagira isereri icyo ni ikimenyetso cyambere hari ugutangira kuribwa umutwe nundi kurikije na yasireri watangiye kugenda ugira sibyo yego hari ukugira ibinya mu bice bimwe na bimwe bya cyane cyane mu ntoki no mu birenge aho ngaho kubinya rero mu ntoki no mu birenge nubwo ngo nibyo bice birebire umubiri ugira ni naho amaraso akora inzira ndende agenda bya bice rero biza kugirwaho ingaruka kuko ariko ya maraso ajya kugerayo yamaze kugira gute yamaze kwandura cyangwa se akamugirayo yamaze kuba makeya ugatangira ukagira kugagara ibice bimwe na bimwe by'ibirenge cyangwa se by'iki by'amaboko cyangwa se mu matako mu imbere ukamva sensibilite yatangiye kugira gute gutakara hari ukubabara umugongo hari ukumva uremerewe mu gatuza cyangwa se inyuma mu bitugu kumva uhorana n'umunaniro mwinshi ukabije wakwinanura kwa kuntu umuntu asubiza ibitugu inyuma ukumva mu imbere harimo ibintu bimeze nk'ibisebe ukumva urananiwe cyane aho ngaho biba bigaragaza yuko imitsi yawe yamaze kwatakwa hari ukuribwa mu birenge no kubyimba mu birenge hari ukubyimba mu tubumba mpori cyangwa se mu mavi hari ukuribwa ino nyama y'abagabo ito sinzi mu kinyarwanda tuyita inyama y'abagabo cyangwa se imbwana cyangwa se ugataka ukabona niko imitsi yatangiye kugenda ibyimba isohoka hehe mu mubiri ubwo ni ku mpfundiko yuko ni ku mpfundiko cyangwa se hano mu kibiro yego yuko impamvu bikunda kukukuza hano mu mpfundiko cyangwa se hano mu kibiro nuko ngo nababwiye hejuru yuko hariya iriya mitsi igenda ihurira niho hatangira kuzana ibibazo kubera ko ni naho haza wa mwanda wose bya bibazo byose ya masukari yose kwa kubura wa munyu cyangwa se kugira umunyu mwinshi cyangwa kugira isukari nyinshi byose bituviza hehe muri za nteranyirizo z'ingingo ibyo rero bigatuma ari wa kantu bakunda kugira gute kugira ububabare cyangwa se uburibwe bwinshi yego umuga ku muntu wamaze kurwara uburwayi bakwiye gukora iki cyangwa se ubundi umuntu utaranaburwara we yakwirinda ate murakoze cyane dutangira ku muntu utaraburwara umuntu utaraburwara ikintu cya mbere abagomba gukora ni siporo ariko akenshi yategetswe na muganga aho impamvu tubyitondera cyane hari igihe ukora siporo wumva ko ugiye nko muri gym ugasanga ufite amagufwa yoroshe ahubwo ukiteza iki ibindi bibazo
hari igihe ugenda ugaterura ibintu byinshi byo muri gym cyangwa se mu gukora indi myitozo ngororamubiri ugasanga n'ubundi witeje ikibazo. Icyambere cyane uko ugomba kubanza wajya wegera muganga. Ikindi mu buryo bwo kwirinda kongera kurwara buno burwayi ni ukwirinda ibintu by'amasukari n'ibintu bifite amavuta menshi. Ibinyamasukari no kwirinda ibintu bifite amavuta menshi. Ahubwo ukarya indyo zikize ku mazi. Iyo tuvuga indyo zikize ku mazi ni zino ndyo zose ubona yuko ziba zifite iki amazi. N'ikindi tukarya ibiryo cyane cyane ibitera imbaraga. Ibitera imbaraga bituma ya mitsi ndetse n'ahandi ya mitsi ihurira hagira gute haba hafite imbaraga zikomeye. Umuntu wamaze kurwara imitsi icyambere yihutira cyambere no kujya no kugana muganga. Dore ko ubwo rw'imitsi navuze yuko iyo amaze kurwara imitsi hashamikiraho ibindi bintu byinshi. Ushobora kuba paralize, ushobora kugira ikibazo cya za rubagimande, ushobora kumva ugasanga ugize ikibazo n'undi cy'amastroke kubera yuko na stroke buri gituruka kuri undi kuri ya mitsi amaze kugira ibyo bibazo. Urukumva ko umuntu abari muri risk nyinshi. Icyo cy'ambere rero saba ni ukuza akatugana cyangwa se abakeneye ubundi busobanuro akaduhamagara no kuri ya nimero yacu kuri 0788 30 23 68 cyangwa se akaza kutugana aho tuherera kudukora hano Kimironko ku rusengero rwa Four Square uburenze kuri Beka gatoya uza umugana mu izindiro. Twakwibutsa nimero yacu ya telefone ni 0788 30 23 68. Yego. Mugabo murakoze cyane. Nahinzwe ni bukubaze niba umwe hari icyo mumufasha ariko icyo tumufasha cyambere cyo kirahari. Dore ko dufite za mashini zikangura imitsi tukamanje cyambere turamaze tukamusuzuma tukamanze twareba cya kibazo. Dukora ibintu by'amamasaje ya masaje nono ifata wa mwanda wamaze kugiramo imbere byose bikamanza byasohokamo. Tukamanze twasuramo wa mwanda twarangiza tukamuhereza za nyongeramirire zituma noneho wa muntu yiyubaka mu buzima bwe bwose. Yego. Mugabo murakoze cyane, reka ngushimire. Hari umuntu ushobora kubudukurikira ari hanze y'igihugu nawe mushobora kumufasha cyane rwose. Harimo abantu benshi dufasha bari hanze y'igihugu. Icyambere urahamagara kuri iranimero cyangwa ibiri no kuri WhatsApp ushobora no kutwandikira ariyo 0788 30 23 68. Iranimero tubasha kukwandikira ukatwandikira tukagusobanurira icyo tugomba gufata, ibyo urya, ibyuko wakwirinda, twanarangiza tuba dufite n'izo nyongeramirire kuburyo tuzikoherereza ukabasha kuba wivura nta kibazo utavuye ahuri. Yego. Mugareka ngushimire cyane, kadushimire n'abadukurikiye bigana byacu byanakagaruka. Twizere ko n'ubutani muza cyane rwose muzadukingurira. Tuzabakingurira muri Relax Life Center ni karibu. Kandi ubusobanuro nibwo bw'ingenzi gusumba ibindi byose. Yego. Ibigano byacu byanakagaruka. Shalom.